se wegere ku rugi unyanyagiza amazi aho ngaho inshuro 3 asigaye uyamene hejuru y'amabati inshuro yego komanda ntabishiraho ibyo cyayimona amaye byabaye tantera ibyo bijyanye bitanga mukore ku rugi rurafunguka mukore ku rugi rurafunguka cyamaye nka data gukora ku rugi rurafunguka yes we kahore yes we kahore umva nabindi mombaza ibindi katuraba bari umva musohoke sinjira mu nzu bizimu byabafashe batamfata sininjira mu nzu ibyo bizimu bari bwabafungiye bamwe batamfata mugare kandi nikurikirana inkuru rero ibindi ndabyiboneda aho rero aze kwihisha amana urihisha ko n'ubundi twakubonye man byagenze bite fani we wari wamfungiranye byagenze bite Yes, reka nizere ko umeze neza udukurikirana umunsi ku munsi wakoze subscribe ndashimira cyane utarayikora biri mwaka kugiye gukora igibasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye ni bucece mu gace nko bisanzwe ni Kiroso ngomba kubagezaho inkuru zigiye zitandukanye hirya no hino tukaberekaho biba byabereye uyu munsi rero nkaba nahamagawe n'umuntu uri hanze shaka umbwira ngo ujye kumukurikirana inkuru ayidusangize twese ubundi mumenye ibibera mu ngo cyangwa ibiba n'abantu badahari kugira ngo mumenye ibyari n'ikibaho naje gucamo amuheka mu cyo ntafata inkuru igice ko ntira yahaciyemo ayifashe yose ngo benye ibyo ari byo Mwiriwe neza Mwiriwe Mwiriwe neza uri kuvugana na Kiroso wo kuri Sawa Show Sawa Show ni biki ndi umunyamakuru wa Sawa Show urashaka hari umuntu aba muri Australia wari wanyohereje ni nawe wampaye nimero zawe aramamaze gukurikirana inkuru y'umugore we ngo wafungiye ahantu oya ibyo by'inkuru geraga mbishaka ibijyanye by'itangazamakuru bango iki umusore n'umukobwa kandi ibintu wabigize ingeso rwose ntabwo mwakabyaramo kamera kwa nkuko kandi ko ntagenda ntakurikiranye inkuru nyagasa ntayikurikiranye ntago nava aha Allo muga kuri kunkupasa urashaka iki wa mwana we ngenda gushaka ibijyanye by'itangazamakuru ngo agutumye ibiki ibyo wakoze ntago byizewe oya ndeka ariyo mpamvu nshaka kubikirana ku kinyamakuru oya nge ntago niyamamaza ntago wiyamamaza ariko jewe icyo nshaka ndagira ngo unsobanurire ni wowe wabikoze cyangwa si wowe ko nahageze ubu ngubu nahageze wamurangiye arandangira ndahagera none niho ndi abantu baheze mu nzu ibi bintu ni wabikoze kahore arongera arankubye kanga usigihuha none se muga wadufashije niko ariko mbafashe iki ndashaka kumenya ni wowe wabikoze cyangwa ntago ari wowe wa mwana we yewe yego uburyo nkoramo ku
ku mbaraga nahawe n'abakuru yego n'umurage nkoresha ntabwo nemerewe kuba najya ku bitangazamakuru aho ngaho rero muba muri kumvangira nimba izo mbaraga zawe rero zizeye nta mpamvu yo gukwepa abanyamakuru cyangwa ibinyamakuru ugomba kuzigaragaza twese tukazibona abantu bose bakabibona mbese umuntu ugiye yampamagaye ari muri Australia yambwira ati njye kumukurikiranira inkuru urumva ngira ngo ndavuga nti nshobora no kuhagera nkasanga byanarangiye ariko nsanze inzugi zibanye bande ngira gute manzu nyumve bisobanuye ati ngo abantu bose bafite imbaraga zihambaye bagomba kwinyuza ahantu hariho hose ariko ntabwo numva impamvu wewe wanga kuzerekana ahantu hose nimba wizeye ibyo nkora simbikora bitewe n'uko ari agahato k'abantu ibintu byanjye mbikora ntuje mbishaka wowe nafite uburenganzira bwo kumatira kujya kwiyamamaza urabyumva okay ntabwo ngiye turi guhangana ngiye mfasha noneho ikibazo cyanjye kiragira kiti ni wowe wakoze ibi bintu wafungiranye bano bantu mu nzu wabaniyemo cyangwa ntabwo ari wowe umuntu waguhaye nimero yanjye yitwa nde yitwa Pasi ba muri Australia niko yambwiye Pasi ikibazo cy'umugore kiranira inkuru ngo y'umugore ngo bafungiranye mu nzu ngo yagiye kumuca inyuma ubyo bimaze iminsi bibaho umbabarire nongere kuvuga ijambo inkuru reka ngufashe ibyo ngufasha andi magambo ya reka iby'inkuru uzabyikurikirane ku ruhande rwawe sibyo ushobora kuvugira n'amahane nta kibazo yakubwiye ngo bigende bite njyewe yambwiye ngo ninze mukurikiranire inkuru murebere koko nimba ari byo urumva ngereke n'abantu n'isi yose ibibone icyo nshinzwe icyo nshinzwe ni ukwereka inkuru abantu abo bantu bamamagaye ni no kubareba n'ahantu bari nawe twavuganye none ubwo mushaka ngo barekure ndashaka ko ubarekura nyine cyangwa bagasohoka tukavugana nyine ubarekukingura urugi ibintu byose ngende birangiye uko yambwiye ngo nimpagera ngo nkuvugishe mubaze ibyo nshaka noneho ngo ubarekure ari uko ugiye mpageze amasezerano yanjye twavuganye ntabwo twasezeranye ko hazazamo ibyo bintu by'ibitangazamakuru byanyu ko aho hafi aho ngaho hari ibase iki ibase irahari harimo amazi umwanya wabiteguye ibase irahari mushyiremo amazi ndabona n'ijerekani ahubwo arimo ese ibase warebaga ko ihari muga mushyiremo amazi ndi kubareba mushyiremo amazi nka data ibyo bidayimoni byawumenya bigera ahantu hose kandi wa muhungu we ugiye gukora ibi bintu udahari tukamo amazi ndabona yasutsemo hafi aho ngaho ndi kuhareba umuravumba mufate umuravumba aho ngaho mufate umuravumba ngiye nimukubishe umugabo ko ari kabukundira umuravumba ufata umuravumba reka nze nyoza ese wabwiye n'iki ko uhari ufite ikihe kibazo ese we cyane nyariza nyabingi itari na ntuza gusa umuravumba nawe uzanye shyiramo gushyiramo ibize birabana iki kozamo intoki uzengurutse inshuro 3 vuba vuba yabikoze ibise biratanga iki biramara iki ubonyemo iki mbonyemo umukororombya gahore birase kubije n'icyuma wagira uzunguzemo mwana gahore nabikoze nabaroza koko rero base wegera aho ku rugi afata ibasi terura ibase wegere ku rugi unyanyagiza amazi aho ngaho inshuro 3 asigaye uyamene hejuru y'amabati inshuro yego ko mana ntabishyiraho ibyo byayimona yampaye byabaye tantera ibyo biti byanyu bitangiye mukore ku rugi rurafunguka mukore ku rugi rurafunguka cyamaye nka data gukora ku rugi rurafunguka
Yesu we kahore Yesu we ko abantu burya abaganga kahore umva nta bindi mumbaza ibindi kaho turabana bari umva musohoke sinjira mu nzu bizimu byabafashe batamfata sininjira mu nzu ibyo bizimu bari byabafungiye bitamfata musohoke itanga mu mugare kanze nikurikirana inkuru rero ibindi ndabyiboneye da kahore Fita amasoni kuna mufite amasoni se ibi mwana warangiza akamenyero we bite warangiza akamenyero bite reka sibabone kabisa biki umusa nose man umva se wawamba bariyo ase kwisha man urihisha ko nubundi twakubonye man byagenze bite fani we wari wamfungiranye byagenze bite ukuntu byakozwe umva kuki umugabo ngo waheze mu brother nakubeshye nakoraga ari akurugi atamera nk'ukubiswe n'inkuba nkumva ibintu mu mutwe ni hatari none se byagenze bite reba ngo mazemo amasaha ngo mazemo amasaha arenga 5 byagenze bite wowe wumva ko byatangiye bite byaje bite kugira ngo wumve je nyine nk'ibisanzwe nyine ndi umuhungu bro ninjirije indege yanjye mo hariya nk'ibisanzwe kabisa no ewaje mu gusohoka nyerekeje birangiye ko warize byagenze bite oya ntabwo nshaka ko umugabo wanjye amenya ibintu byambayeho pe ntabwo nshaka ko umugabo wanjye amenya ibi bintu byambayeho pe none se wagiye kubikora utabizi utazi ko bizakugiraho ingaruka ntabwo nari nzi ko ibi bintu byambaho pe ko ntabwo byari bisanzwe ntabwo byari bisanzwe byaje wumvise bimeze byatangiye gute wowe ubwira ntacyo ngiye nyine nari ntashye mbona urugero uribanye pe ako ntabwo ari ubwa mbere nyine uyu nguyu oya nubwo umugabo wanjye nyine abahanze ariko twahuraga nyine kuko niwe nkunda pe niwe ukunda kumva umugabo wawe mbo turi kuri sawa show kandi byanga bikunda umugabo wawe iki kiganiro azakibona kuko ni nawe wanyoheje gufatira oya ntabwo nshaka ko abibona ntabwo mbishaka ko abibona none se ko byarangiye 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 kabisa reka nibarize uyu mutipe wenda njye kuri uyu mutipe nyine ubwo nyine yabibonye ibyo byarangiye byo iminsi y'igisambo ni yayindi mani ibi bikubayeho none aha ngaha nicyo wabivuga ibintu bimbayeho ewana ni isomo kabisa ngewe ubu ndazinutswe bro uzi kujya gukora ku rugi ugahita wumva ukubiswe n'inkuba ndikumva wajya ngo mfite nka toni nk'esheshatu ese abantu ko bazabona iki kiganiro cyangwa bro babara nawe uri umuhungu kabisa ibi bintu ntuzabishyire ku ntuzi ku mbuga nkoranyambaga mbo bakunzi basasawa rero reka de Marise gira hino ibi bintu bibaye ubibonye gute wowe ibi bintu nge mbonye ntago bisanzwe ikigaragara cyo uriya muganga ahubwo aranarenze none se reka iby'umuganga tubireke uriya mukobwa akona umugore w'abandi rasanzwe aza hano hoya ntabwo yari asanzwe aza hano kuko n'ubwa mbere mubonye aha ngaha ariko najyaga nkunda kugera hara ku muhanda nkabona bari kumwe ku muhanda simbashe kumenya ko bajya bazana hano mu rugo imbere ariko uyu munsi ubu ngubu bibaye ngombwa ko ibintu bakoreye muri iyi nzu bijya ahagaragara nyine bikamenyekana ubu ntabwo n'undi munsi ariko ndatekereza ko batazongera kuko niba byagiye ku isi hose umugabo uriya mukobwa nawe yabimenye uriya mugore ibyo byagiye ahagaragara kabisa inama ni iyihe nama wagira abantu nyine bamaze kwiga inama nabagira ni uko bajya bareka guca abagabo babo inyuma bakamenya ko bagomba kunyurwa n'abagabo babo gusa nta bindi nyine uyu mukobwa niyigire hino ngiye mubaze ijambo ryanjye nanjye nisoreze inkuru yanjye ntabwo ngewe nafata inkuru gito ibikubayeho n'icyo wabivuga ni isomo rimbayeho kuko yenda ubutaha n'abandi bose batari ngewe baziyana ikintu cyo guca abagabo babo inyuma babakunda bakurikiye ngo nyine abo bo bakunda nyine none se uyu muzakomezanya cyangwa umugabo wawe wo hanze nicyo wamubwira nabona iki kiganiro ntabwo mbizi kuko ubu noneho ndumva ntari hamwe pe nicyo wamubwira noneho nabona iyi nkuru ambabarire nyine kuba naramukinishije gusa nanjye ntabwo ari njye uramukunda se ni irari nawe ni irari ni irari uramukunda se iyi nawe ndamukunda ariko ngewe nkunda uyu twari turi kumwe nyine cyane bivuze ngo ibikubayeho n'ubundi
ntabwo ubyicuza cyane kubera ko ndabyicuza kuko nyine umugabo wanjye yaramfitiye runini nubwo tutari turi kumwe ntabwo ngo mwari mutarabyarana na rimwe oya twari tutarabyarana reka rero bakunzi basasawa icyo nashaka inkuru nashaka kubasangiza ni iyi nyine ciao ciao ndabemeye